twinjira no mu kibuga nibyo nababwiraga. Rugaju waruzi ko kuva sezo ya 2010-2011 ikipe ya APR Football Club n'ikipe ya Rayon Sport umunsi ubanza ubu twatwinjiye ku munsi wa 15 ikipe ya APR uyu ni umukino wa 10 itsinze ikipe ya Rayon Sport. Icyo Rayon Sport yashoboye kwari ukunganya imikino itanu. Twinjize mu kibuga kuri uyu wa gatandatu ibitego 3-0 na kandi gahigwa ikipe ya APR yashyizeho kuko ntiyari iherutse gutsinda ikipe ya Rayon Sport ibitego bigera kuri 3. Ni iki kintu cyabuze kuri wa gatandatu ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport? Urakoze. Turabireba mu buryo butandukanye. Reka ingingo ya mbere duhere ku bakinnyi babanjemo ku mayikipe yombi. Yego. Ubundi iyo ufashe abakinnyi ba APR 11 babanjemo usangamo byibura batandatu bamaranye imyaka 5 ugasangamo abandi bamazemo byibura imyaka 2 bagera kuri nka 2 cyangwa 3. No kuvuga ngo APR abakinnyi bashya yari ifite mu kibuga ntabwo bashobora kurenga 2. Tugiye kubyinjiramo. Yego. Duhereye mu bakinnyi b'abanyarwanda Rayon APR yabanje Pierre Mwizamu. No mukinnyi umaze imyaka itari munsi y'itanu muri APR. Babanza Claude kuri 3 amazemo iyo myaka. Ubwo hari uyimazemo cyangwa irenga. Bashyiramo Clement ari hafi kugeza iyo myaka. Bashyiramo Yunus abamaranye igihe. Urumva ko backline yabo usibye umusore Jean Gilbert umazemo imyaka 2 ni groupe imenyeranye imaranye igihe kandi idahinduka. Yego. Ngo byibura imyaka 2 ishize aba nibo bakinnyi n'ubundi babanzamo mu ikipe ya APR. Ndaza kuvuga impamvu y'icyo kintu. Kuri 6 hari Sekiganda ni mushya. Dukomeje Dauda wari umwaka we wa 2 muri APR ariko ruboneka amazemo iyo myaka byibura 5. Twongere tumwongere muri babandi twari tumaze kubona 4 ubwo babaye 5. Ugafata uruhande roho barafinda naho amazemo iyo myaka byibura 5 ubwo babaye abakinnyi 6. Hanyuma Kiwanuka sezo ye ya 2 yajemo muri sezo ishize. Hanyuma hakazamo ndetse na rutayizamu Togwi mushya Togwi Mere. Reka duhere ku mpamvu yo kubanza kugaruka kuri aba bakinnyi. Ikita rusange abakinnyi ba APR bahuriyeho n'abakinnyi byibura 70% muri bo abanayivuze b'abanyarwanda n'abakinnyi ba equipe nationale. Yego. Ushobora kuvuga ngo u Rwanda si igihugu gikomeye mu mupira ariko uko twaba turi kose bahamagarwa ntibakine. Bahamagarwa bamwe muri bo nka Claude bakagira imikino babona iminota yo gusimbura abakinnyi wenda nk'aba ruboneka abandi baba bari kuri bench ariko iyo call up barayibona muri equipe nationale. Twigire ku bandi b'abanyamahanga. Iyo ufashe Kiwanuka ni umukinnyi nubwo iki gihe Uganda itamuhamagaye ariko still ni umukinnyi uhamagarwaga muri Uganda Cranes mu gihe gito gishize. Iyo ufashe Dauda muri Mediane ni umukinnyi waje yaratwaye igikombe muri championnat ya Ghana abanzamo mu ikipe ya Semantics. Byakwereka level urwego akinaho. Avugaga ngo APR ngo nta kirimo ngo ijya kugura umukinnyi Togwi ngo ntacyo yaguze ariko ni bya bindi by'abantu nyine baba bafite impamvu zabo bavuga ibintu biraba bidafite ishingiro. Mu bigaragara ntago bavuga ko Togo atari umukinnyi mwiza. Yarakinnye Premier Division muri Europe mu gihugu nka Turkey ari Galatasaray hakaba Fenerbahce. Ushaka kumwanga agakipe yakinagamo kare gato ariko kakinnye ikijoro cya mbere. Yes. Yabonye ko rap muri equipe nationale ya Côte d'Ivoire. BET 1-2 itsuke ariko yabaye umukinnyi wabigize umwuga asohotse muri Afrika ajya muri Turkey ahamagarwa muri national team. Yaba yarakinnye mu match imwe cyangwa 2 yaba yarasimbuye yaba nta minota yabonye ariko birakwereka ko ari umukinnyi uri ku rwego rwo hejuru. Undi mukinnyi usigaye wo kuvugaho ninde barangiye. Bose aho urimo urajya kuri qualité y'abakinnyi
club imenyeranye contre Na muri Rayon level. Sport na levels n'urwego par contre muri Rayon Sport ikipe ya Rayon Sport iheruka gutsinda APR muri 2023 yego mu bakinnyi bose babanjemo kuko abo bose uvuze ba APR barindwi barahari kandi babanzamo mu ikipe n'ubundi yatsinzwe na Rayon Sport muri 2023 muri Rayon Sport hasigaye umukinnyi umwe yego utakijya mu kibuga utanakoreshwa mu myitozo witwa Ishimwe Ganijuru iyo kipe ya 2023 ya Rayon Sport yarimo Atubwiye Abdul yarimo wa Musa Esenu yarimo ba wa Mukongomani ba Ruvumbu yarimo wa musore w'umugande mu ba Ojera umuzamu yari nuze ngo wagiye muri APR wa kabiri umuzamu wa APR n'umwe bavanye muri AS Kigali Adolphe wango ikipe ya Rayon Sport yo completement yahindutse yose ko yakaba turabanza tuyinjiremo nayo kuko turagenda dukora nifuza ko dukora analyse ariko iyo kugereranya akantu tuvuze n'akandi dufata Rayon Sport umuzamu Paveri ni mushya ni iyi sezo kuri kabiri Serumogo ni sezo nk'iya kabiri igiye kuba iya gatatu ndumva niba nibuka neza kuri gatatu Rayon Sport yakinishije Musore Prince ni sezo ya mbere tumaze kubona abakinnyi babiri bashya umutima wa defense ya Sudianye ni sezo ya kabiri ari gukinana na Kabange ni nka sezo ya kabiri ariko nawe kuba regular starter bije cyane muri iyi sezo ko niba tubyibikiranye neza muri sezo yashize hakiri wawe undi w'umunya Senegal wundi Omar Nyingi wabonaga baperimeta asa naho atizewe neza ubwo nawe tumushyire mu bashya nkaho wamubarira mu bakinnyi babaye batatu ngende kukubarira nuza gufata nimero 6 wa Rayon Sport Safe amazemo igihe turaza kumuganira ukwe Safe ni ingingo iza kubukwayo Richard ni sezo ya kabiri nimero 10 ya Bedi ni sezo ya mbere ariko sezo ya mbere no inafitemo n'imvune yego nufata Ngonge Gruari ni sezo ya mbere nufata Basane ni sezo ya kabiri nufata Rutahizamu Yves ni sezo ya mbere kirinyi bashya bari muri Rayon Sport ni bande rigoga batandatu nabaze harimo umuzamu Pave harimo Musore twabaze ko ubwo ni batanu rero ubwo ni batanu bari gukina sezo ya mbere abandi twumvisha bari gukina sezo ya kabiri nabo wumvisha ko ari benshi cyane ni benshi ubundi ikintu cya mbere bibanza gutakaza muri Rayon Sport ikitumye tubanza kuzana 11 contre 11 ni ukuvuga ngo si hame y'uko ikipe imenyeranye cyangwa imaranye igihe yatsinda ikipe itamenyeranye ariko amahirwe yo gutsinda ku ikipe imenyeranye aba ari menshi hari utuntu nka dutatu turimo tw'ingenzi tujya ku ngingo B ariyo bench icya mbere ikipe iyo imenyeranye gutya by'umwihariko ifitemo abakinnyi benshi b'abanyarwanda bingaruka mu kintu umutozo wa APR yavuze muri press conference aravuga ngo mfite abakinnyi benshi b'abetranje nashoboraga gukoresha ngo mfite abakinnyi 10 ariko ngo nahisemo bijyana mu buryo bubiri one ngo kugira ngo Rayon Sport w'igihugu icyo sinkebara kukubwa ngo ubonye kijyanye n'icyo nshaka muri analyse ariko icya kabiri ngo parce que bamenyereye iyi mikino bivuga ngo ni message yoroshye kumva ni ikipe ifite automatisme imenyeranye byaba mu buryo tactique uburyo bwo guhagarara mu kibuga amayeri y'umukino tuza kwinjiramo mu yindi ngingo byaba kubategura muri le plan mentale kubumvisha icyo iyo match ivuze ikihagarariye baba kizi byaba ari ukuba abo bakinnyi ubwabo bafite ubwo buryo ekipe yabo itari buze kugira ibibazo bya hato na hato mu kibuga by'imikinire noneho donc kumenya ubushobozi bwanjye ubwawe iki imbaraga ziri technique ziri physique byose ugenda usanga APR yari ifite ako kantu ka superiorite cyangwa se ko kwisumbura bijyanye n'uko abakinnyi bayo tumaze kubona uko kuntu bamaranye igihe bamenyeranye bumva icyo deriba icyo tunareba na level bakinaho kuko muri Rayon sinagezemo ariko naho reka tuharebe urwego rw'abakinnyi ba guhamagara umuzamu Pavel Nzila ni umuzamu wa Congo Brazza ariko kuva yagera mu Rwanda yahamagawe subiye kabiri Serumogo nyuma yo gutumika umusore yigeze guhamagarwa mu Burundi ariko ntari guhamagarwa
Youssou Diagne ni umukinnyi ukomeye wenda akiniye igihugu gikomeye nka Senegal niyo mpamvu wenda adahamagarwa ariko nuko akiniye igihugu wenda gikomeye. Kabange muri iki gihe mu Mavubi yarahamagawe muri korapu z'ubushize ariko si wa mukinnyi wamaze gupuruva donc umaze guhoramo wamaze gufatisha bihoraho. Sefu ashobora kuba amaze nka sezo nk'eshatu pe ni wenda muheruka i Butare ni nk'iya kabiri adahamagarwa. Sefu Richard ntarabona korapu mu nationale y'u Burundi. Abedi arahamagarwa. Ngonge ntago yari yafatisha muri equipe nationale ni bya guhamagarwa rimwe kabiri ni umuntu ukiri kumenyekana kwa. Basane ntahamagarwa. Rutayizamu Yves nawe yahamagawe rimwe kabiri mu Mavubi ariko ntarabana aramenyerewe muri equipe nationale. Ubundi ugishyira ku munzani mu by'ukuri mu bakinnyi beza APR yarushaga Rayon abakinnyi 11 babanje. Yego. Tujya kubasimbura benshi ya Rayon Sport buri wese yagiye asimbuzwa ku mpamvu turi buze kugarukaho ariko tubanze duhere ku basimbuye. Yego. Rayon Sport umuntu wa mbere yasimbuje ni Rushema Chris kugira ngo asimbure Serumogo wari wabaye icyambu uruhande rwe buri rwo rwubakiyeho ibitego bibiri mu gice cya mbere turaza kubigarukaho mu buryo bw'imikinire ariko bazanyemo Rushema nawe muri bwa bushya nawe ni mushya muri iyi sezo. Mushya muri iyi sezo yanatangiranye n'imvune. Yego. Amaze n'igihe adakina nyine mu ikipe ya Rayon Sport. None kanagerekaho ko uyu musore Rushema Chris nkuko wari ubivuze ingengo ikomeye cyane ni umusore uje avuye mu mvune. Bivuga ngo no kwizerwa 100% ntago ari kumwizera 100%. Then uhise uhindura ajya mu team defense Kabanga asubiye kuri kabiri. Wumve nawe muri bya bindi bya equipe nationale nagakubo ntahamagarwa. Yego. Nakwereka urwego rw'abakinnyi ba Rayon. N'ubya Mediana basimbura bazanye Fisto ni reject ya APR. Ngo ni umuntu APR yikuriye muri Marine ayigeramo babona atari ku rwego iramurekura. Anze gukoresha ijambo ry'ikinyarwanda rirakabije cyane. Ndi umuntu yaguhaye umwenda shaka ariko reka dukoresha ijambo ry'icyongereza ritari hashi cyane. Iyo umukinnyi yabaye rejected muri equipe akajya mu yindi ngo APR yarekuye umukinnyi ibona yitakoresha Rayon ni uri kwisimbura. Rayon yazanye